Blog Talk Radio. abakunzi baraditeme nongeye kubasuhuza kandi mbaha ikaze mu biganiro byacu nitwashimye Jean Paul mu kiganiro igihe niki nkaba rero ngiye gutangira ikiganiro cyo kuri uyu mugoroba aho nkuko benshi mwakomeje kubinyandikira mumbwira muti uratinze tohoza ryawe ntirirangira byamutsa ikibazo cya muramu wa Kagame watubwiye uzadutohoreza uyu ni wa munsi rero nababwiye ntari burenge amakuru y'ihunga cyangwa se y'ubuhunzi bwa musaza wa Jeannette Kagame n'uyu mwanya ngira ngo nze kuyagarukaho mbere ariko yuko nza kugaruka kuri ayo makuru ndagaruka ndibuze nako kuza kuvuga kuri imyenda ya gisirikare mwabonye yafatiwe i Butembo aho Butembo ni muri Kongo aho bavugaga ko abayikoze cyangwa se bari bayifite abayitwayeyo n'abayakiraga uretse kuba yarafashwe ntaho bahuriye n'ingabo za UPDF ntaho bihuriye na busa ahubwo n'abantu babyitiriraga kubera batekereza ko hari abafite umugambi mubisha iyi mvugo cyangwa se langage diplomatique cyangwa se imvugo yo koroherana ni imvugo ubundi ikoreshwa n'ibindi bihugu bisobanutse ubwo ndashaka kuvuga abakuru b'ibihugu basobanutse nka za Kenya, Tanzania, Uganda n'ibindi. Iwacu mu Rwanda ntabwo urwo ari ururimi Kagame azi. Ubwo ndashaka kuvuga sinshaka kuvuga bya bindi by'intambara, ndavuga uburyo yaposha cyangwa se babona ikibazo bakavuga bati abariho bakora ibintu nabihishe n'abafite icyo bagambiriye. We kumubwira unenura cyangwa unyuza hirya ntabwo bikwavantaja cyane, ntabwo byavantaja situation yawe. Nk'ubu nagiye mbona kuri site ya UPDF bamwe mu ba Ugandans barimo bavuga bati ibi ngibi wasanga ahubwo ari ibintu bindi bariho baduhisha, ntabwo barasobanukirwa n'ikihishe inyuma cyangwa se na threat Kagame apoza cyangwa se ateje Uganda. Kuko Kagame akora ibintu nk'aho yarangiza agashaka kuba victime, akaba ari umu victime muri byose. Inyandiko zigiye gucicikana bandike bavuga uburyo Uganda yiteze imitego irimo ikora ibintu umugambi mubisha n'ibindi. None se ko muzi ko Uganda yahawe uburenganzira busesuye bwo kwinjira muri Kongo, bakinjirana n'ibitwaro byose ku mugaragaro, ntabwo banyuze muri za panya zanjiye panya munyuramo buri gihe. Kuki yajya kwihisha inyuma y'ibintu nka biriya? Ikindi cya kabiri, ibintu nka biriya bifashwe iperereza rirakorwa kugeza ubwo ibintu bigeze
ku muzi cyangwa se ku ntandaro y'aho byaturutse. Ntabwo rero ari ibintu bizihisha, gusa nzi ko ubyihisha inyuma nta wundi ari troublemaker wo mu karere, ari Kagame uri inyuma yabyo, n'iyo mitwe ye aba ashaka gushyira kuvuga ko ngo imuteje umutekano muke. Amakuru yandi nzatohoza kandi nako ndimo gutohoza yatangiye ni uko leta y'u Rwanda irimo ikereya umutwe, ibi nzabigarukaho, ni allegations ziri serieux yuko bariho bavuga ko hari umutwe mushyashya ngo ushaka kuzatera u Rwanda, ngo wihishe inyuma ya kiriya gikorwa cyo muri Congo, ukingiwe ikibaba cyangwa se ngo witaye kuri ngo kubera ngo uzitwaza ngo distractions ziriya mitwe, noneho ngo bagatera u Rwanda. Ibyo bintu nta bihari, ni ibintu bya Kagame ubwe arimo kwitegurira. Noneho namara kugenda hariya, dore mu bushize baragiye barasinka, avuga ati twatewe, ntabwo ibi dushobora kubyihanganira, twababwiye kuva kera yambuke kumugaragara. Ni ibyo ashaka, inzira zose arimo gushaka gukoresha, ariko yibuke ko kiriya kirere kiri controlled cyangwa se kiri surveilled n'imiryango itandukanye. Ibyo arimo gukora byose bizamushibukana, byose bizamushibukana. Abasirikare ba UPDF bakiriwe neza muri Congo. Ni n'igisebo kuri twebwe kumva batwasosiya n'amabi gusa, twebwe twamaganwa. Ubwo ndavuga u Rwanda muri rusange. Bakongo baravuga bati abantu ni ba nyirabayaza, ni bagashoza ntambara. Aho waba uri hose, waba uri muri Canada, muri Amerika, waba uri mu Burayi cyangwa he, bakakwasosiya n'ibya Kagame. Noneho rero ikorwa cy'iyi myambaro, Uganda yavuze itangazo, nabivuga neza ntabwo bihisha, nk'uko navuze ko barakoresha diplomasi, ariko ushaka kumva arabyumva. Hari abantu babiri inyuma bashaka gukora ibara bakabigereka kuri UPDF. Ni Congo ibisinyana na UPDF. Ni ukuvuga ngo leta ya Congo irabyumva, ingabo za Congo zirabyumva. Kagame ashatse wavana ikirenge cyawe hafi y'umuriro, kuko ibyo uzikururira nyine ni ibi. Icyo nzi ko biriya ikibazo cya Uganda ni ikibazo gikomeye cyane kikubuza gusiba, ariko mu buryo kugikemura ntabwo ari uko nguko. Mbere iyo ntabwo ndi buyigarukeho, reka nze mvuge gatoya kuri Burundi na Rushyashya. Ibi byo nabonye inkuru umukunzi wacu yatwoherereje b'i Kigali avuga ati noneho ndebera babasazi. Uruzinduko intumwa za Perezida Ndayishimiye yohereje mu Rwanda, ubu noneho bibaye endorsement, basa naho berekanye ko ikibazo cyabo cyakemutse kuva kera. Byonyine niba ubona Perezida akohereza intumwa nka ziriya w'igihugu cy'igituranye nk'iki, ukaba atari we mwicaranye, harimo ibintu mugomba kubanza gukemura no gutunganya, jya umenya ko n'ubundi ibi ari ugusana no gutangira gushakisha yenda inzira cyangwa se guharura aho uzanyura, cyangwa se kugira ngo wongere wubake umubano mwiza n'igihugu cy'igituranye. Ntabwo byari bikwiriye ko wongera gusa n'uharura, ariko se koko birakwiriye ko dusa n'abaharura ku Burundi? Ndagira ngo mbanyuriremo muri make ibijyanye n'urwo ruzinduko, ariko muri reaction ya Rushyashya yikomye, aho kugira ngo bandike
urugendo rw'uruzinduko rw'intumwa z'u Burundi kugwa mu Rwanda, ahubwo bahise bandika titre ni Museveni, s'il vous plaît, titre ni Museveni. Ngo imitego ya perezida Museveni yo gushyira Rwanda mu kato iri kumushibuka, ngo Burundi bwamenye ukuri. Ubundi bwamenye ukuri kuri uyu munsi wa mbere bagendereye u Rwanda, ariko bakomeza kwandika inkuru yose y'isomero asanga ari ngo ni ugutsindwa kwa perezida Museveni. Minisitiri w'Uburundi yavuze ibi n'ibi ngo ubutumwa budasanzwe. Iyo ubona Kagame atangiye kujya hariya akabyina akanyonga manyonga ngo perezida Ndayishimiye yanyoherereje intumwa, kavuga bati noneho biramurangiranye perezida Museveni, ndakurahiye ko iki bwacyo ni ikimenyetso ko the guy, our guy is finished. Umugani wa Rusagara, our guy is finished. Kuko urumva we yakoze ibara mu Burundi, none abonye yarabuze aho yerekeza, atangiye gusaba uwo yindi. Ubu ntabwo ari urugendo rwa mbere officiel. Murabyibuka ko perezida premier ministre w'u Rwanda yagiye i Burundi mwirahira kubuhereza intumwa hariya. Ibyo ni ibisanzwe kuko nk'uko Rushyashya byandika, barahuye aba bayobozi baraganira n'abakuru b'ingabo, bakuru b'iperereza ry'ingabo. Byonyine iyo utangira kuvuga ngo umutekano wacu umeze neza, ngo abakuru b'iperereza ry'igihugu byacu ngo bahuriye ku mupaka, ngo na minisitiri nako bahuriye ku mupaka, ibyo byonyine ubwabyo bikwereka ko nta kigenda. Ariko noneho paragraphe par paragraphe byose ni perezida Museveni, perezida Museveni, perezida Museveni. Ntiyifuriza neza u Rwanda, ntagira. Noneho barangije bati tubibutse rero ukuntu tubanye neza n'u Rwanda, bati nako n'u Burundi. Ati twashyikirije abarwanyi ba Red Tabara nayiduha ba FRN, ndetse twahuriye ku mipaka, ndetse ngo 2013 ubwo isoko rya Bujumbura ryafataga n'inkongi, indege ya RDF yaratabaye. 2006 ngo ikipe y'abayobozi b'u Burundi yariyobowe na perezida Nkurunziza yasinye na ya Vision 2020 igizwe n'abayobozi b'u Rwanda. Urumva mu mwaka wa 2008 u Burundi nabwo ngo bwari bwarananiwe kwishyura, ngo u Rwanda rurabufasha kwishyura ngo ibirane rwafite muri African Union. Mu mbabarire mu mbwira ibi bintu byose bandika ukuntu ari abasazi, nabo barandika bakagarukira muri za 2013. Ntabwo bashobora kurenga 2014 kubera ko bazi barabakozeyo 2015 bagakomeza kugeza uyu munsi. Hashize imyaka 7 uravuga ubusa ngo umubano umeze neza, kandi uzi neza nawe kugarukira urajya mu mateka uko mwabanye mbere ya 2013. None se kuvuga wo muhererekanya ko numva nta hantu na hamwe mwigeze mukomoza kuri Niyombare, we kuki mwacecetse ntimugire icyo muvugaho? Kandi abamwabwe mwandikiye muzi ko muriho mutesha umutwe yenda perezida Museveni, ariko ibi biragaragara ko niyo mutangiye kujya muvuga muti twabonye intumwa zivuye kwa perezida wacu yohereje intumwa, noneho ugasimbuka. No, yes, na perezida Ndayishimiye ashobora gusimbuka gusura u Rwanda, ariko ibyo ni ibintu bishobora gutuma uvuga ngo noneho ngo ikibazo cyanyu ngo cyakemutse. Ntibishoboka. Si uko mubitera se na mbere hose mwita nkaho wabyita ko yenda mwabanaga niba ari muri ubu buryo, ariko ibara mwabakoreye barariye. Ntabwo iyi nkuru nayo mfite umugambi wo kuyitindaho, ariko mbere y'uko nivaho ndagira ngo numve, nubwo aka katari muri studio yenda muraza kumva amajwi yayo, ni uburyo perezida Ndayishimiye yasengeye u Rwanda. Reka mwumve, nizere ko tumwumva. Turahezagije igihugu cy'u Rwanda, hezagira igihugu cy'u Rwanda n'abarongozi bacu, bagendere mu nyonga zawe, urugike mutima mweranda gumane nabo kugira ngo tugire ababanyi beza. Hindura imitima yose mibi izunguruka muri aka karere kacu. So urumva rero
umbabarire banza turahezagize igihugu cy'u rwanda hezagira igihugu cy'u rwanda n'abarongozi bacu bagendere mu nyonga zawe urugike mutima mweranda gumane nabo kugira ngo tugire ababanyi beza hindura imitima yose mibi izunguruka muri aka karere kacu byonyine iri sengesho ryakubwira state of mind ya perezida Ndayishimiye. Icya mbere yarafashe ibendera ry'u Burundi arimo arasengera igihugu cye, ntabwo ariho asengera u Rwanda, ariko kubera ibibazo u Rwanda rutera u Burundi aravuga ati barungikire, kuko ni nko kuvuga ngo ntabyo bafite, ntabwo abayobozi b'igihugu cy'u Rwanda barungikire mutima mweranda gumane nabo kuko ntawuhaba. Arahava yirukanka, yavuze ati uba gumane nabo. Ndavuga icyo wewe arimo asengera nuko abivuga. Buriya umuntu asaba icyo adafite. Perezida Ndayishimiye arimo arasabira u Rwanda ibyo badafite, ari umutima mweranda. Nuko nta mutima mweranda bafite abayobozi b'u Rwanda, b'igihugu cy'u Rwanda nk'uko bivuga. Tugire ababanyi beza, ibyo koko mwarakwiye kubisaba Imana. Inyungu z'ibihugu byanyu zombi zagombye gutuma icyo kibazo gikemuka, ariko kubera ko mwananiranye ubu babatuye Imana. Navuganaga na Pasiteri Jean Claude mu minsi yashize, aravuga ati buriya ni ukubarega ku Mana, ni ibirego ntabwo ari amasengesho, kandi nanjye niko mbyizeye. Uvuga ati biriya binani bananiranye badaca, ntako twagize twebwe, byaranze. Mana boherereze mutima mweranda, n'uwo mwuka ugendagenda mu karere nta wundi uwuteza. Ibyo nibyo sengesho yabasabiye, bigaragaza ko state of mind, kandi nawe niryo wasaba uvuze uti Imana niyo nshakaho igisubizo, nta kindi wasaba. Yenda giye sinabasabira mutima mweranda kubera ko nzi ko ari imitima y'abaya kahebwe, ariko uramutse ugitekereza ko yenda bashobora kuzagira mutima mweranda akagira icyo wabamarira, wawe ubasabira. Yenzi ko bidashoboka, ni ugutigiri. Nta mutima mweranda bashobora kugira, nibibaho n'abaja bashitani, nta mutima mweranda ushobora kubagaragaraho. Inkuru ya Cyuma Hassan Dieudonné, kuri iyi nkuru ndagira ngo mbanze nakire Tabitagwiza, ari buze kuza yayikurikiranye, ari buze kutubwira ibya ruriya rubanza. Theodio nta niyo dukeneye kumvisha akababaro Cyuma Hassan Dieudonné arimo gucamo. Iyi nkuru nubwo ngiye kuyigarukaho mu kanya, ndagira ngo mbanze numve Tabita niba nawe unyumva, menye ko ngufite muri studio neza, mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ya Cyuma Hassan Dieudonné. Ndagushuhuje. Ndi buze kugaruka. Okay, ndakumvise. Ongera subiremo, banza ruri kuwavugira kuri mute. Ubu ntabwo unyumva cyangwa? Ubu ndakumva. Uranyumva neza? Okay. Yego. Ya, ndahari, ndagushuhuje n'abakunzi bacu baraditeme. Murakoze. Ndahari. Urakoze cyane. Nagira ngo numve ko wa checkinze in cyangwa se utanasinziriye ubwo mu kanya, ariko ntabwo ndi bugutindire, ndi bugaruke tuze kuri iyi nkuru y'iwacu ya Cyuma Hassan Dieudonné ibabaje. Ubwo abatarayikurikiye turaza kuyivugaho mu kanya, andi umwe marayikurikiye, ariko baza kugaruka kuri injustice ikorerwa muri kiriya gihugu, ko ari byo navugaga. Ibintu nka biriya byanditse mu bitabo, ukeneye mutima mweranda koko kugira ngo ibanze ikubwire uti shishoza usome ibyanditse bikurikiye. Ariko mbere yuko iyi nkuru ntabwo nshaka kuyidevelopa nonaha, ndaza kuyigarukaho mu kanya. Muri ibyo ndashaka kugira ngo nongere ngaruke ku nkuru umuntu yatwandikiye ambwira ati Kigali bamaze gukwirakwiza amaradiyo hirya no hino
yo kugira ngo ashinzwe guhangana no kunyomoza cyangwa se ngo guhangana guhangana na opozisiyo cyangwa n'amaradiyo yita ko ngo arwanye ubutegetsi mu mvugo yabo. nayo nezita kugira ngo mvuge kuri kisiyo y'uwitwa Ruhashya Egide. uyu akaba ari umwana wa Colonel Ruhashya, nawe ngo bashinze radiyo ngo ishinzwe kuzajya ihangana n'abarwanya ubutegetsi. ariko iyitwa One Nation Radio yavukiye muri Amerika, nayo ubwayo ntaho yigeze itera umutaka. iyo misiyo yarayihawe ariko nayo ntabwo yigeze yishobora. iriya rero nayo yavukiye mu Bwongereza, nayo ntaho izagera, kuko abantu benshi bashaka kumenya ukuri kwibera mu Rwanda. aha aravuga ko yanyomozaga bwana Jean Paul Turayishimiye wavuze ko ubukwe bw'umwana wa Nkubiri n'ubukwe bwa Piyo, umwana wa Piyo Mugabo, ngo ntaho byari bihuriye. byari bifite amatariki atandukanye byombi, ngo ukwezi hagati ya kumwe n'ibindi. akananyumvisha ko ngo umukwe wa Nkubiri yarwaye covid, aricyo cyatumye ngo adataha ubukwe. ibyo rero turabizi ko ari ikinyoma, ni ibintu terapi yakozwe na leta. ntabwo uwo musore yari afite covid nk'uko babivuga kuri uwo munsi. niba yari barayimuteye, ibyo ni ibya tuzabigarukaho mu kiganiro cy'ejo bundi. ni ibintu bibabaje. ubu nk'uyu mwana wa Ruhashya yari akwiriye nibura uyu munsi kuba atabariza papa we nubwo yapfuye. yari akwiriye kuba ariho avuga ati ndashaka justice pour Ruhashya. ibyo kujya kwirirwa ubu uzajya ujya kuvuga ibintu nk'ibyo ujya kunywa amawisiki angahe kubera uvuga uti nitandukanyije n'ubwonko bwanjye, nk'uko bwabwiye ndabigarukaho ubutaha, kubera iyo nkuru n'ubundi baza nabivuze mu kiganiro uyu munsi, kandi nubwo yaba atari uyu munsi nzabigarukaho nongere, kuko icyo yakoragaho referanse ni icy'ubukwe bwa kwa Nkubiri natinzeho, ndetse ntatinzeho kuko nari mbikwiriye, ariko noneho nzongera mbigarukeho, kuko hari igihe umugani baba batekereza ko kuvuga bikeya kuri ibyo ari uko ari byo tuba tuzoya, nuko byabaga bihagije kugira ngo abantu bumve ishyano ribera mu Rwanda. nzabigarukaho rero mu kiganiro cyacu cy'ubutaha. ndagira ngo ngaruke kuri iriya nkuru ya muramu wa Kagame. izina rye yitwa Mutare, ariko benshi bakunze kumwita Murefu, abandi bakunze kumukoraho referanse nk'inshuti ya Rudatsimburwa, uriya wandikaga muri New Times, umumotsi, ndetse watangije Contact FM mu Rwanda. sinkeneye kumuvugaho byinshi kuko uyu mugabo yajyaga kubyina mu bimansura, nako gucuranga mu bimansura. mwibuka muri za 2001 muri iyo minsi, ubwo ndumva Jacques Nziza ari wari ukuriye iperereza, bakoraga kino bamutege, bavuga ngo bamureze kuri Kagame inshuro nyinshi ko anywa amatabi ngo y'urumogi, ngo yifata nabi mu buryo budakwiriye kuba muramu wa perezida, noneho ngo bamutege bazamufatane urumogi. ahantu yagiye n'abandi bantu bishimisha, baza gusaka ikoti rye, ijaketi ye yari yambaye, ngo koko basangamo itabi kubera radiyo runwa, ariko ntabwo dufite impamvu yo kuyashidikanya. noneho baza kuvuga ko icyo bashaka ari ukumwambarasa, ariko ibyo ntabwo ari byo byatumye aba impunzi, kuko sinkeneye kongera kwintroduce iyi nkuru, narayivuzeho inshuro nyinshi yuko ubu muramu wa Kagame ari impunzi
mu burayi. Abantu baranyandikiye baravuga bati Jean Paul ntuzakora amakosa, uriya musore kuva kera afite ibyangombwa by'Ababiligi, ni umunyaburayi ndetse bwose no ndabizi neza ko afite ibyangombwa by'i Burayi. None se urashaka kumbwira ngo yatashye mu Rwanda bwa mbere ho atarafite iby'i Burayi? Yabifite kuva na kera. Njye ndavuga asylum, yenda yabitanditse mu gitabo, mu mutwe we asylum niyo yamujyanye i Burayi. What is asylum? Asylum ni igihe uvuga uti njyewe igihugu cyanjye ntabwo kigitekanye enough yo kukibamo, ku buryo ejo n'ejo bundi nanjye umutekano wanjye ntabwo mwizeye, ugahambira ukagenda ukavuga uti ntabwo nshobora kuba mu gihugu cyanjye kubera impamvu z'umutekano mukeya, cyangwa umutekano wanjye bwite pana mukeya uri mu gihugu, atari ukuvuga ngo abantu ngo amabomba araturika. No, ni ukuvuga ngo jyewe ubwanjye ndumva ntatekanye kubera impamvu izi n'izi n'izi. Kumbwira uti ntabwo yagiye muri serivisi z'impunzi mu Bubiligi, ayo makuru ntayo mfite. Mfite amakuru ko yahunze kabuno mpamaguru, yenda yarabiteguye kuruta uko wowe wabitegura ngo unyure muri nje ya panya. No, yenda kurira indege akagenda, ariko yavuga ati fini u Rwanda, bye bye. Ibyo byangombwa rero arabifite. Reka ntange urugero rwa hafi, yenda nko ku bantu mushobora kuba muzi muri hanze, muri batari mu Rwanda, bashobora bafite ubwenegihugu bw'ibindi bihugu. Ni benshi cyane. Ushobora no guhera no kuri nahera no kuri genda mvuge, nizere ko ibi atari nta banga rihari, ukamvuge nko kuri par exemple Etienne Masozi. Information ufite nuko ari umunyakanada, ariko nzi ko nawe adashobora kumva ko atekanye kuba mu gihugu cy'u Rwanda. Kubera iyihe mpamvu rero? Ni ukubera impamvu z'umutekano we bwite utari garanti. Atavuga ati ngiye mu Rwanda nagaruka amahoro. Ntabwo ari we gusa. Hari abantu benshi babaye mu Rwanda, bajya mu Rwanda ariko uyu munsi bakaba badashobora kongera gusubira kubera impamvu z'umutekano. Ari Abanyamerika, ari Abanyaburayi, nawe aho uri urabizi. Keretse ugiye muri ngwino urebe, bibaho nabyo, ariko atari muri ibyo ntabwo wambwira ngo ibyo bintu ntabwo usanzwe uzi ko bibaho. Reka rero mve kuri icyo kintu cyo kumvisha ko umuntu ashobora kuba impunzi kandi afite icyangombwa cyo mu mahanga, cyangwa ashobora kumva adafite umutekano mu Rwanda, gusubira mu Rwanda kandi afite icyangombwa cyo mu mahanga. Icyo reka nkiveho. Mwafata urugero rwa Rusesabagina, ntabwo ari uwa kure cyane. Imanza zimwe ziburanwa nuko afite icyangombwa cy'Ububiligi, ikindi akaba yari umurezida wo muri Amerika. None se nuko atarafite ibyo byangombwa, ariko yikonsideraga nk'impunzi, ntiyashaka gutaha. Ni nayo mpamvu hari argument nyinshi cyane ku bijyanye n'uburyo yajyanywe mu gihugu, kuko bavuga bati ku bushake bwe Rusesabagina ntiyari kwijyana mu Rwanda. Maze kumva bari. Noneho rero ngaruke kuri substance, kuri ku nkuru nyamukuru y'uyu musore, y'uyu mugabo nako Mutari. Abandi bazanyandikira challenge nta kibazo, mukavuga muti ntabwo ibyo tuzi nibi nabyo tuzabisoma nk'abatwandikiye, nk'uko mbabwiye ko abantu benshi baranditse rwose bavuga bati rwose mu Bubiligi ni hari, ariko ntabwo ari mu buhunzi, kubera ko na mbere hose n'iki yes, ibyo byose bigakonfirma bya bindi nababwiye. Muti byagenze bite rero? Ntabwo ndi bujye muri detaye nyinshi kugira ngo protege n'abaduhaye amakuru, ariko reka mvuge iby'ingenzi byatuma musobanukirwa n'uburyo yahambiriye. Ikibazo nyamukuru tangiye nyuma y'urupfu rwa Gasakure. Yesu n'ibindi byabanje aho bakoreraga na barudasimburwa mu centre culturel bamenesha, ariko ibyo ni bimwe, ni ibindi, ntabwo ari yo ntandaro.
murabizi ko hari n'undi muri umusaza wa Jeannette wabaye muri ke sociale bavuga ko ari igihombo cyabaye ariko izo zari gimmick murabizi ko yari imitwe yo kugira ngo babone uko bahombye ke sociale babwiye ngo abantu barabirukana bagira gutera muri ya mudamu barabafunga ariko nyuma barabarekura uwo musaza we ntabwo nibuka ko yafunzwe ariko nawe yakoraga bavuga ko nawe yari muri iyo dosiye bayobya ke sociale yose bubaka ibindi ariko ntabwo we bigeze bamukoraho. Amakuru rero atugeraho yavugaga ko n'undi murumuna witwa Richard nawe yabanje guhambira yabanje kugenda ariko aza bohereza za timu zo kunegosiya we arataha ubu yasubiye n'ubu bamubara bavuga ko nabwo nawe atanezerewe ko bavuga ko ari umushumba ariko ko nibura we yemerewe gukora agakorana na barabu ba Kagame agakorana na nuriya ko nabo ko n'umukuru wa Kagame abanje gucuruza n'ibindi akaba umukomisiyoneri cyangwa se akaba umushumba ariko we arahari nibura yasubiye. Mutare rero we ntabwo arasubirayo. Ikibazo nyamukuru kikaba cyaraturutse ku rupfu rwa Gasakure. Akaba ari umuntu yubahaga cyane yakundaga cyane bakamukunda ku buryo bavuga ko amakuru uwayaduhaye hano niho nyasoma ati ibi arahiye aratizora aravuga ati niba Gasakure ashobora gupfa muri buriya buryo muri iki gihugu nta wundi muntu uri safe. Niba Gasakure yapfa kuri biriya bavuze ni ibinyoma nta muntu uri safe. Ahita batangira kumuvuga ko nawe yababajwe n'urupfu rwa Gasakure sinzo muri iyo rwara aragenda. Mbere yaho hose yagiraga ibibazo biriya byo bavugaga ngo bari babaga ahantu hadasobanutse bakaba ahantu hadakwiriye nk'aho ahantu umukuru umwaramu wa Kagame ibintu nk'ibyo ibyo Kagame ntabwo abireba hano ubwo ari nawe wenyine wareba n'abandi bose hari n'abashiki bari n'abandi ibyo keretse ngo bavuga ngo nibyo kumwanda mininga baramwanda mininga n'ibindi nk'ibyo ku buryo hari na blague abantu bavugaga bati abana abashiki basaza ba Jeannette ngo bajye batera blague ngo bo ngo baba muri za banyahe ngo mu gihe ngo wabo mushiki we ari we first lady. Rero uyu ari yafata icyemezo arahunga. Negociation uyu munsi ziracyakomeza ariko icyo numvise ntahagazeho tuzagarukaho nidusangaho ko abifite ishingiro nuko yashoboye kunegosiya umukobwa wa Mutare akaba ari we washobora kuba waraje ngo kumuha akazi cyangwa kumushakira akazi kuri Green Hills Academy hariya mu Rwanda ku ishuri kugira ngo icyo gisebo barebe ko nibura cyagabanuka. Ariko Mutare kugera uyu munsi bivugwa ko yanze kujya ariko timu zo kunegosiya n'uyu munsi zigenda buri gihe noneho kuva raditeme yabivuga kuva nabivuga reka nivuge bahise bongera imbaraga ku buryo umutekano we n'uyu munsi nawe kandi arabizi ko utameze nk'uko wari umeze mbere kubera ko byamenyekanye ko yagize disagreement n'umuryango wa First Family kandi bavuga bati na Murefu papa we bavuga ko ntabwo urupfu rwe rusobanutse ibyo bavuga ngo yararwaye ati n'ubu konsesa nyirabukuru wa Kagame na wa Jeannette ntabwo yapfuye aracyahari aracyasunika aracyasukuma kuki Murefu yaguye hariya mu bitaro i Kanombe ikitaraganya nabyo ibyo ntibirasobanuka bakavuga bati yagumayo ibintu byo kuba yari intasi yabyara Imana byari kuba bijya hanze bikaba igisebo kuri uriya muryango barateka ko yaba baramuhitanye. Kandi nayo mpamvu rero na Mutare nawe atashobora gutekana uretse noneho na papa we ariko mu gihe badabona hari urupfu rudasobanutse harimo n'ikindi cy'uko bavuga bati Gasakure yaramubabaje aranabivuga ntabihisha kandi akavuga ubwo ati niba Gasakure ashobora gupfa muri ubu buryo nta muntu uri safe muri iki gihugu. Ngayo makuru rero ya Murefu Mutare
ariko mbere y'uko mva kuri aya makuru ndagira ngo mbabwire andi makuru nayo asa naho ashimangira bimwe nababwiye ko ndiho mbatohoreza. Hari inkuru Colonel Alex Butera, benshi mwabaye muri RDF muramuzi, uyu munsi biravugwa ko afunzwe azira amahere. Yafunzwe avuye muri mission muri South Africa, yaramaze y'umwaka umwe, yakoraga ari Kanombe, yigeze kuba muri Faisal, umuyobozi yayoboye hari Afrika, n'umuntu uzwi cyane. Aya makuru ndiho ndayatohoza, ariko ukuntu yafunzwe na Nyakarundi arimo ategura, bafite pari, bafite umunsi mukuru bateguriye wagombaga kuba ngo nka saa 10 za nimugoroba, baza kumushimuta saa 7 za kumanywa, hasigaye amasaha 3. Abashyitsi baje, Rwakabambara bahageze, abantu b'icyubahiro baje kumwakira, baje kumwishimira, abantu baturanye kumwembarasa, baramutwara. Ibindi bishamikiyeho ibyo bamurega cyangwa se pretext bavuga ngo amagore ngo yasambanyije ngo ari muri Central Africa, murabizi ko ibyo binyoma ari ugushaka abasambanya abandi. Ntabwo kabare uyu munsi abamanitse mu giti nta nubwo bafunzwe no muri gereza, ntabwo ari we gusa, n'abandi benshi cyane bakazajya babekera, bazajya bakoresha izindi nzira yo kubeshya bire. Na Kagame kandi nawe ndetse na Jeannette Nyiramongi mu giti bavuga ko yafashe abantu ku ngufu. Ibyo byose ntabwo wajya gukoresha izo pretext, kuko keretse uvuze utera amategeko ahana cyaha kimwe kirakorwa kiganwa mu buryo butandukanye. Iyi nkuru rero ntabwo nyivuga ngo nyizimuze uyu munsi, ariko Colonel Butera ntabwo ari n'importe qui, uretse no kuba ari umudokiteri, uretse kuba ari na colonel, ariko ni umuntu wagize akazi gakomeye. Ariko ikintu nyamukuru kiri muri ibi bintu ni ya struggle ya bari abantu hagati first family. Hari intambara ihari, Jeannette arimo arakora ibishoboka byose ngo agende ko ya dismantling ikintu cyose cyitwa ko cyaba gifite aho gifitanye isano na Kagame. Noneho intambara zikava interne, zikava ku buryo n'andi makuru nzagaruka mu minsi imbere, nuko nubona aka kanya Mubaraka Muganga amaze ageze kuba chef d'état major, n'uyu munsi nawe numvise ko batangiye kumurya isata burundu. Abanyarwandakazi bakunzi baraditeme, reka nayo ukomeza kubatereza ngaruke ku zindi nkuru nk'uko nabasezeranije ndi bugarukeho uyu munsi. Ariko mbere y'uko nzigarukaho, reka mbanze mbakinira audio k'umwana wa Madame Victoire Ingabire yaririmbye indimi yavuga neza amahanga n'ibya bindi bya twese nyine abashoboye kumetera ikinyarwanda mugira amahirwe. Ariko harimo ikidage cyangwa se ikineverlande, hakabamo n'icyongereza gikeya, aho yavugaga ngo inzira y'umusaraba, uko yise iyo ndirimbo, cyangwa se urugendo rurerure, inzira ndende. Reka mwumva aka rap yaririmbye, kandi ni tribute kuri mama we, yerekanaga ifoto nawe yavuga nyine ko ari inzira ndende. Hanyuma ndahita mpikaze Tabita, noneho tuze kugaruka ku nkuru ya Cyuma Hasa Rugendo. You lost another one. It's a long way, long way. Maar we doen het alsnog. Ik doe het alleen, there's no love. Ik doe het alleen, stond alleen in de stad. Het is niet slim om veel te takken, je moet doen, want er zijn niggas die het doen voor een prijsje van een shoe. Focus on the good things, Mikey, dan ga je zien, er komen blessings. Ik heb het al gezien, ik heb het even verkend. Droom alleen maar groot, ben volgens mij al bekend. Niemand gaat me stoppen, bitch, ik in mijn gebed. Ik zei niemand gaat me stoppen, zelfs geen demons in het. Ik doe al die shit nu voor de family. Genoeg struggles, ik wil het niet wegnemen. Mama die zit al jaren in de tentie. Mijn padre die je ziet, die man die moet niet weg hier. Hoe lang
pakken, je moet doen, want er zijn niggas die je doen voor een prijsje van een shoe. Focus on the good things. Mikey, dan ga je zien, er komen blessings. Het is een long way, ja, het is een long way. Ben op de streets en schreeuwen, niemand hier is safe. Het is niet easy om te uiten voor me. Dus daarom dat ik al die dingen opbied. Waar het begon in de city. Mannen switchen voor no reason, ja. Maar laat mijn doelen wel actief zijn. Beter let je op je fam, niet alleen die zijn. Is niet echt, is niet echt. Let niet op die fake, is niet echt, is niet echt. Ben geblest op mijn chest. Dragen van die cross op mijn nek, amen. Ik doe al die shit nu voor de family. Genoeg trouwens, ik wil het niet wegnemen. Mama die zit al jaren in de tentie. Mijn padre die reka nongere mpe ikaze bakunzi ba radiyo iteme bakoze ikiganiro igihe ni iki nagira ngo nyine mbanze nongere mve nyine akababaro Kagame akomeje kuzana mu rubyiruko nayo transition nziza aho tuje kuri iki kibazo cya Cyuma Hassan Dieudonné. Cyuma Hassan Dieudonné, twumvikane bakunzi ba radiyo iteme, umunyarwanda wese uzumva iki kiganiro, ntabwo ikibabaje ari cyonyine ari uburyo Hassan afunzwe. Hariya urafungwa ugatekereza kuri bwicwa, ufungirwa ubusa. Ibyo ubwabyo niho iby'ibanze no gufungirwa ubusa, nicyo kibabaje cya mbere kuruta ikindi. Ahafungiye kubera ko ahafungiye ari mu maboko yabo, no kumuhitana bamuhitana, babikoze kuri benshi cyane, nta gitangaza kirimo. Ikibazo gihari gikomeye nyamukuru kuri Hassan ntabwo ari imfungwa nk'izindi zose, nuko twabimenye tukabyumva neza yuko afunzwe azira amaherere, azira itegeko, afungishijwe n'itegeko ritariki mu bitabo by'amategeko y'u Rwanda. Ikirushijeho kuruta ikindi, ntabwo Cyuma Hassan ari we wajuriye wa mbere. Tubwayo yaravuze ati mbega amahano, umushinjacyaha no umucamanza, ntabwo icyo cyaha urimo kumufungira ntabwo kikiba mu mategeko. Hariya habaye ikirere, hari icyari cyabaye nuko umucamanza yari afite instructions, umucamanza na RIB bari bafite amabwiriza ya yandi Kagame yise arimo arajire ngo nayo y'ubushishozi no gushishoza. Umucamanza yari afite kwa gushishoza kwa Kagame, azi ibyarimo, tukuzaniye kumbehe Dieudonné, turashaka kumukura mu banyarwanda. Umushinjacyaha, umucamanza aravuga ati tumuhamije icyaha iki n'iki, tumuhanije ibyaha ibi n'ibi. Bashobora kuba bari kumushyiraho ko ari n'umutinganyi, bamuhamije n'icyaha cyo kujya agenda ku rutaro mu ijoro, bamuhamije n'icyaha cyo kuzajya avuga iki cyari cyose, ko yambaye ishati itukura, bintu nk'ibi. Cyose kubera ko bari bazi ikimuza. Umushinjacyaha byumvise aravuga ati no skandale, icyaha ntabwo kigihari, kubera ko we ntabwo ari muri iyo komplo. Bose atari muri iyo komplo, nuko nyuma yaho amaze kubabwira ntabwo bamurekuye. Ni ukuvuga ngo hagati y'ubushinjacyaha, disagreement hagati ya leta n'ubucamanza, kandi abamureze ubundi imanza criminelle zose, ibyaha mpanabyaha ariko mu Rwanda ariko babyita, ntabwo ari icyaha Jean Paul yavuga ngo aje kurega mutabiti, ntibibaho. Ni icyaha, ibyo ni imanza za zindi zita civil cases, aho ndiho ndegereye kwishyurwa, waranyambuye, yenda basobara nankubise, nubwo ibyo nabyo bita criminelle, ariko naravunitse ndashaka indishyi z'akababaro. Ibintu ibyo, cyangwa se waranyoneshereje ikibanza cyanjye
wafashe imbago zitari zawe. Ibyo bintu nibyo biba mu manza sivile. Izo undi muntu yarega undi, ariko ziriya manza wumva ngo ubushinjacyaha bwarezemo Cyuma Hassan Gezo, bwarangiza akarwa ubuhinduka bukamuvugira, ubucamanza ntibumufungire, yahise nta kintu batari batwiye. Mu gihe ibyo ngaho Hassan none baravuga ati reka tumuhane igihano kibi, tumwereke ko dushaka kumwumvisha. Navuze umwanya munini cyane ariko nishaka yenda ubu nanjye naceceka, nawe ibisigaye ukabivuga. Ndagira ngo nawe ukore commentaire kuri iriya nkuru ya Cyuma Hassan Gezo. Ubwo turaza kugaruka mu kanya ku bindi, cyangwa se ndaza kugaruka kuri reka maze guha ijambo nawe mbese ukore commentaire yawe cyane cyane kuri iyi nkuru, kuko nawe wayikurikiranye ndetse nayo udusesengure cyangwa se ubwire abatwumva icyo nawe wabonyemo, n'ubwo ari amahano nta kidasanzwe cyo nta kindi umuntu yaba yarabonye kitari amahano, ariko nk'uwayikurikiye nawe ufite icyo yakubwiye. Reka nongere nguhe ikaze. Murakoze cyane Jean Paul, nizere ko unyumva neza. Yego ndakumva. Okay, muri hari agakomantere uvuze mu kanya, uravuga uti Kabarebe ati yagombye kuba amanitse mu giti yiba ibyo ashinja abandi kandi nawe abikora. Nanjye nakongeraho nti wakubitira imbwa gusutama yazimara, keretse wabamanika bose ntasigaze n'umwe. Aba bagome. Reka kuri iyi nkuru ya Cyuma Hassan ndifuza kubanza guhera ku bantu bamusigariye ku rugo, abakozi be. Hari uw'umuzamu, wari umuzamu we cyangwa aracyari n'umuzamu we, n'umushoferi we. Aba bantu bakoze ikiganiro, ibintu bavuze byankoze ku mutima. Ushobora kwibaza utese ihuriye he na Cyuma Hassan urimo ubabarizwa muri prison. Ibikomeye wabivuzeho Jean Paul, sindi bubijyemo, ndibanda kuri aba bantu babiri n'uburyo Cyuma arimo ababazwa azira ubusa. Wabivuze aba bagabo babiri batumye mbona ko nta bapfira gushira, niba ariko nabivuga. Abanyarwanda twataye umuco, ntabwo tukigira ikintu cyo kubabazwa na mugenzi wacu. Ariko aba bantu bigeze bibaho ubundi byabayeho, ntekereza ko byabagaho, ariko niba bitaranabagaho cyane, ariko ibiriho uyu mwanya nagahomamunwa. Jewe personnellement ibyo mbona muri ibi bihe ntabwo nigeze mbibona. Kera nari nzi ko iyo umuntu yagiraga ibyago yaratabarwaga. Iyo umuntu yabaga tuvuga yari afite ubutunzi runaka bukamuvaho kubera impamvu runaka, abaturanyi be baramutabaraga ndetse bakamutunga kugeza igihe azongera kuburira umutwe. Iyo umuntu yagiraga ibyago, abaturanyi, inshuti, abavandimwe baramutabaraga. Aho nshaka kujya n'ahangaha rero, aba bagabo babiri bari mu bantu basenyewe Kangondo bombi. Cyuma Hassan yabahaye akazi kugira ngo abatabare. Ibyo navugaga, wa muco wari uriho wuko iyo wagiraga akaga mugenzi wawe yaragutabaraga. Ariko ubu ntabwo bikiriho. Ubu ujya mu bibazo, aho kugira ngo umuturanyi wawe agutabare,
ahubwo araguhunga nkaho atigeze akumenya. Ndagira ngo rero muri aka kanya mfate uyu mwanya nshimire aba bagabo babiri bivugiye bati wivuga ngo Cyuma Hasani yari databuja. Ibyo bintu babihuriyeho, yari databuja. Oya, n'ubu aracyari databuja. Baravuga bati Cyuma Hasani uriya mugabo umushoferi yavuze ati mu gihe nasenyewe abansenye ntibigeze bakurikirana ngo bamenye amaherezo yanjye, ngo bamenye uko mbayeho, ariko Cyuma Hasani yampaye akazi nshobora gukomeza gutunga umuryango wanjye. Ati rero ndagira ngo mbabwire ko n'uyu mwanya akiri databuja. Garagu mwiza, ntabwo uyu mushoferi ndetse n'uriya muzamu ntabwo ari ukuvuga ngo bari abazamu niwo mwuga wabo, niko kazi kabo. Cyuma yabahaye aka kazi kuko yabatabaraga, basenyewe, bamburwa ibyabo, barangara, abana babo bajya hanze, ariko Cyuma arabatabara. Aba bamunambyeho. Uyu nguyu w'umuzamu yavuze ati nzakomeza kumurindira ibye, aho ari nta electricity ihari, nta kintu gihari, ariko n'uyu mwanya aracyarara ku bintu bya Hasani kugeza igihe Hasani azagarukira. Gusa baravuga bati inzara irahatwicira, nta kintu dufite. Ndagira ngo ntabaze abafite ubumuntu batabara aba bavandimwe, nubwo hari imitego bari gutegwa bashaka kuboherereza amafaranga, ariko ari bwa bugome, ari babatindi barimo bashaka kubagusha mu mutego, ubwo yenda ngo nabo babasangije shebuja, nabo bajye kubashyira muri kuriya kuzimu Cyuma Hasani afungiyemo. Rero nagira ngo mfate uyu mwanya nshimire aba bagabo, yiba byashobokaga ngo batwigishe, tubakureho icyigisho, twe kuba ba ntibindeba, twe kuba ba mpemuke ndamuke, twe kuba babakunda ukize. Iyi mico abanyarwanda dufite ni akaga, ni agahinda, ni ishyano. Cyuma Hasani yararenganyijwe, ajya gufatwa, urugo rwe bararugota, babya kumufata nk'ufata umwicanyi. Nanjye ngo umwicanyi, abicanyi se bamaze abantu muri jenoside, ubu ntibidegembya muri kiriya gihugu. Barucagu ni bari hariya, abitwa ba Kigurube ntibajya mu Rwanda bakakirwa nk'abami kuri aeroporo, baramaze abantu ari abajenosideri n'abandi umuntu atakwirirwa avuga. Ariko Cyuma Hasani watabarizaga abaturage akajya gufatwa nk'iki, simbizi, ntabwo ari umujenosideri nk'uko nari mbivuze, kuko abajenosideri bari ku iberi, bakagenda bakamusahura, bakamutwara ibyuma bye byavuzwe, barabitwaye aba bajura. Ariko sinigeze numva hari byibura abanyamakuru bagenzi be bahaguruka bakamagana ibi bintu, ntabwo nigeze numva. Niba nibeshye bambabarire, niba hari ababikoze ndabashimye, ariko njye ntabwo nigeze numva. Ni ukugenda bagakora inkuru nyine, Cyuma Hasani ibi n'ibi, nuko nabyo turabishima kuko byibura tumenya uko bimeze, ariko sinigeze numva bahagurutse ngo bamutabarize, bavuge bati Cyuma Hasani ararengana. Ese b'abanyarwanda bo yatabarizaga, bamuhamagaraga? Cyuma Hasani ntabwo yari umuntu unicara ngo avuge ubutegetsi nabi, no, ni abaturage bamusangaga bati dutabarize, ntabariza. Ntabwo yahagurukaga ngo agende ajye hariya avuge iyo leta nabi, iriya leta yagiye kumufata nk'aho ari umwicanyi. Ariko ba bandi bari kumwe nawe yatabarizaga abanyamakuru bagenzi be
bari hehe ko tutigeze twumva bahaguruka ngo banamutabarize banamagana ibyo yakorewe. Ariko aba bagabo babiri bavuze ko bamunambyeho, bagiye bajya ku rukiko aho Cyuma Hassan yaragiye donko bagiye mu rubanza, babangira ko binjira ngo kubera ko ngo batagiye gukoresha test yerekana yuko nta covid barwaye. 24 amasaha 28 batanga 5,000. uriya mushoferi we yavuze ati nabonye covid barayigize business, baratubwiye ngo twikingize, turikingiza, barangije ngo serivisi yose ugiye gukorerwa ugomba kubanza ugakoresha test. Iyo test ni amafaranga 5,000. none se izo nkingo twazifatiye iki? Ibyo 5,000 bari kutwaka kugira ngo dushobore guhabwa izo serivisi ntabyo dufite, baradusenyeye, nta kazi dushobora kubona. Ariko ngo kugira ngo twinjire mu rukiko nuko twagombye kuba twakoresheje test ya covid, tugatanga amafaranga 5,000 tudafite. Babaheza hanze, ariko bicaye hanze. Umwe muri bo reka bari we mvuga ngo niwe nakurikiye ukuntu byamugendekeye, yagumye hanze hageze 2:00 za mu gitondo. Cyuma Hassan yagombaga kuza kuburana 2:00, ariko bamuzanye 5:48. Uwo mugabo uriya mushoferi we akicaye hanze. Mugaragu mwiza, uyu mutima aba bagabo bafite yiba byibura na kimwe cya kabiri cy'abanyarwanda twari tuyifite. Ndababwiye ngo kiriya gihugu twaba twaragihinduye. Ubu bugome bukomeje gukorerwa abanyarwanda bwaba bwarahindutse. Aba bagome, ababicanyi baba barafatishijwe agasozi, ariko nta bumuntu dufite. Aba bagabo rero nagira ngo mfate uyu mwanya mbashimire dukwiye ku mutima. Nkomeje gato, nta na byinshi navuga ku bya Cyuma Hassan n'uburyo afunzwe bigezaho umubyeyi we, papa we, umupapa ukuze ararira yarize. Yabonye umuhungu we ahingutse, abonye uburyo ameze, uburyo yananutse, uburyo asa, araturika ararira. Ati afungiye mu kuzimu, ndetse ngo Cyuma Hassan kubera aho afungiye yamaze no gucika umugongo. Nanjye ndabivuga nkumva amarira araje. Yacitse umugongo ndetse ngo arimo aragenda nahuma kubera ahantu bamufungiye mu kuzimu. Erega buriya si we wenyine, nuko ari we wabivuze. Ubu bugome aba banyarwanda, aka gatsiko, wa mugani wa Evode ati gatsiko k'amabandi kitwaje intwaro, kiyemeje kumara abana b'abanyarwanda, kiyemeje kumara urubyiruko. Aba bana ba Cyuma Hassan ni urubyiruko. Uyu muzamu we ni urubyiruko, ni u Rwanda rw'ejo, ariko barabatsembye, barabamaze. Uwo batishe ngo bamukureho barabamugaje. U Rwanda rw'ejo ruzayoborwa n'abandi, ko urubyiruko barumaze. Turakomeza kwamagana uyu murengwe, aka karengane gakomeje gukorerwa abana b'abanyarwanda. Cyuma Hassan yasabye ati nyabuneka judge, nawe uzaza ureba hano mfungiye. Afungiwe iki? Ubusa. Jean Paul wabivuzeho, simbisubiramo. Ariko bazajyayo se aba banyamurengwe? Aba ni abanyamurengwe. Ndavuga umurengwe nongere ngutsindagire kubera ibyo nabonye byiriwe bisirikira guhera ejo byaba abanyamurengwe ngo niba bamporiki, ngo niba ministre w'urubyiruko. Urubyiruko bakaba barumariye ku icumu,
ariko arimo atera isesemi hariya ngo mbaye idebe ryawe ngo uyu mugore ngo aguhaye inka ngo ubu ubaye idebe rye murengwe uteye isesemi abana b'abanyarwanda barimo bicwa urw'agashinyaguro. Reka ne gukomeza kwizimba mu magambo, ndagira ngo nongere nsabe izi ngirwa bayobozi, bategetsi, sinzi nuko umuntu yabita, bagome, abicanyi, abajura, bagiye banatwara n'ibyuma bya Cyuma Hassan, barabitwara ngo baruhurire Cyuma Hassan. Ntacyo yakoze, icyo yakoze ahubwo yarwaniriraga igihugu cye. Niba hari n'umuntu wagombye gushimirwa ni Cyuma Hassan kubera akazi yakoze, atabariza abaturage, avugira abadashoboye kuvuga. Ariko ashimwe nande? Ishimwe ni ukujya kumufungira hariya mu kuzimu akaba amerewe uko amerewe. Reka ne gukomeza kwizimba mu magambo. Jean Paul, nagira ngo ngushimire. Murakoze. umva sinzi ko yenda ibyo wabyita ko ari ukwizimba mu magambo. Ikibazo cya Cyuma Hassan Dieudonné ni nacyo turi buze gusorezaho ikiganiro cyacu, ariko wari uvuze iby'imiteto y'abariya abayobozi cyangwa se umurengwe. Ni hahandi nshaka kuri cya cyo gusa nk'aho mu Rwanda urebye ibibera ibyo bamwe bakora n'akarengane kaba hari, wagira ngo bari mu bihugu bibiri bitandukanye. uvuze kuri uriya murengwe wa Bamporiki wavuze ko ari idebe, kandi koko kandi ntabwo yabe nuko gusa aho yihaye agaciro nuko yavuze ko ari idebe uriya mukobwa gusa. Uriya ni idebe rya buri muntu wese, idebe rya Mushikiwabo, idebe rya Kabarebe, ni idebe rya ni idebe tout simplement, ntabwo ari idebe ry'uriya gusa, ni idebe rya buri wese, kuko ibyo nibyo Kagame ashaka. Mwibuke yuko biriya ubundi ubusanzwe ni nabyo uriya Joe Habineza yazize. Buriya ari umurengwe ugera ugasanga wasanga yari mu marembera, ariko kuko nyine ashobora kuba yarahawe ubutamwa akaba arimo yiyongeraho ngenda. Ariko nabyo kandi reka ne kujya kure cyane, kubera ko ibyo mvuga ni ibisimilarities ziri hagati y'ukuntu nyine ajya kwitabanira n'abantu akabizira. Ntabwo yibuka ko Joe Habineza ari ukubyaje, yifotoje gusa ngo abantu bamuzengurutse, bifotoranyije n'abana 5 bangahe bafite ibyo kunywa n'iki. Ingaruka zabyo mwarazibonye. Ahise yandika urwandiko asaba imbabazi anasezera. Uyu nawe ni umurengwe kimwe n'abandi bose, nk'uko abivuga Gatabita. Ntabwo wareba ibintu bikorwa n'uyu muntu ngo uvuge ko mu Rwanda hari ibibazo nk'ibyo twumva biri muri abo bantu bafungiwe ubusa, ariko bafungiwe ahantu batareba izuba. Bo bari hariya nyine bariho barya life. Yes, ntabwo mvuga ngo hari umugani inshuti yanjye ivugira ngo ntawe upfa ngo undi yapfa. Ntabwo mvuga ngo ubuzima ntabwo buzaba, ariko ku bintu bimwe urabyumva ugasanga nk'umuyobozi ku rwego nk'uyu nguyu n'ubushinyaguzi, nta kintu cyo kubaseriye kirimo. Ntumbeshye ngo biriya ngo ni ukuba ngo umujene, ngo ni ugusabana n'urubyiruko, ni ukugira ngo no. Biriya ni ikikwereka nyine nature, ubwoko bw'abayobozi Kagame ashaka. Ni nabyo ubona bituma Evode uyu munsi ari ku ibere ameze neza. Ibere simvuga ko ari rimeze gute, yenda ashobora kuba ritarimo ikintu, ariko ararigugunada rirahari. Kubera iki? Kubera ko abo bakora amanyanga nk'ayo nibo bashaka. Abo nibo bayobozi u Rwanda rwa Kagame na FPR bashaka. Tubashaka umuntu muzima, tubashaka umuntu ushobora gukora ikintu gikwiye.
bashaka umuntu uzajya hari agahesha icyubahiro office ya minisitiri. Reka wumve undi uvuga imirengwe, wumve uyu nguyu nawe ibyo yavugaga. Nizere ko mumwemera. Kunezerwa, gufeta byo ntabwo ari ikintu, ariko kumva madame Ingabire yagiye hariya mu rubyiruko ngo bavuga bati guhamagara Jana, hari badashaka no kumva n'iryo zina rya Jana kubera ibibazo nyine abatera. Ariko abangaba bari muri izi distraction, ibi nibyo Kagame rwose nibyo, aba nibo bantu. Uribuka ko iyo we muntu Kagame yavuze ati uzajya uze muri kuki mutamutumira ngo buriya muramutinya, mwanga ko ababwira, mwanga ko nawe yavuga ibibi bye yabivana he? Urumva abo bantu bamwe avuga ko ajya gukoraho iperereza, bamwe muri bo nabo bari kumwe muri iyo minsi. Ariko nkavuga ni urimo uravuga ngo njyaza guhamagara Jano ngire gute, ubundi hari umuntu ushaka kumwumva, bamwe baramwumva bakamuvumira ku gahera kubera ibibera muri iriya ofisi. ahubwo Jean Paul yego akandi gato nakongeraho, uriya Marie Immaculée buriya yari yagiye no gufeta nyine, gufeta ko abanzi be bose amaze kubamarisha, kuko ari mu bantu birirwaga bisararanga, uwavuze wese ngo nabambwe akabambwa, barimo n'uyu Cyuma Hassan. Uyu mugore ari mu bantu birirwaga bisararanga kuri Twitter no kuri za Facebook avuga ko Cyuma Hassan agomba kwicwa, nabambwe n'ikigarasha ibiki. None yagombaga kujya gufeta ko ibyo yasabye byashyizwe mu bikorwa. Ibyifuzo bye byarabaye, atangiye umwaka neza. Ndagira ngo wumve mu magambo Kagame nyine uburyo amwe amukunda, ari we muntu yemera kurwanya corruption ya Makere. Ntabwo mumuhamagara hano, ariko ntimumutumira ngo azababwire uko mumeze. Ntawe uri hano ntubuzwe n'iki kumutumira? Ntabwo yaza buriya umuntu amutumiye Transparency International gusa. Ntabwo nshaka kubitindaho, ndakwereka uburyo Kagame bene abo aribo banashaka. Wahoze uvuga atabita kuri abantu batiye bageze abanyarwanda ntibatabarana, ntibajya. Abo bantu benshi bari kumwe nawe, bamwe nabo mu itangazamakuru, abanyamakuru. Ibyo bibazo byose yavuze kuri bagenzi babo ntabwo bashobora kubyamagana, ahubwo baramwumvise avuga ati uyu muntu Kagame aramwemera, reka tumwegere. Tante ni ruswa, ni ibitabi, ni za kanyanga, ni ibyo ngibyo, niyo transparency ya Kagame na FPR mu Rwanda. Kandi hari ahantu wavuze uti ntabwo abanyarwanda n'abadahambana, reka tubite abadahambana. Ntabwo njyewe nemera ko ari abantu batabaranaga, kandi uhere no muri jenoside, yenda uhere na mbere yaho, ariko kuba atarabaye mu Rwanda mbere yaho n'ababaye nyuma byose barabibona. Nature y'abanyarwanda tabita. Reka nkubwire, ejo bundi narebye complaint mu Rwanda, yenda hari nashire mwazategura ikiganiro gishingiye kuri ibyo bintu, cyane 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 umva Shire abifitemo passion cyane, ndetse no muri opposition ni ikintu cyari gikwiye koko guhabwa agaciro. Numvise uburyo abashoferi ba leta babisi yarabuze barahagarara. Murabizi ko curfew cyangwa se
batangira guhagarara kugenda saa yine za nimugoroba bakongera gutangira saa 11 za mu gitondo. Iyo niyo kafi yo mu Rwanda kuri public transportation. Wavugaga ukuntu ari abadahambana, reka rero noneho mbishimangira. Naravuze nti nta n'ikintu na kimwe uretse iriya ekonomi igiye kumara igihugu, ariko ya revolution iturutse mu baturage ubwabo. Niba iriya tretema y'abaturage itagomba ubwayo kuba ishobora kuzamura revolt, cyavuga ngo cyazana revolt y'abaturage ubwabo, ikindi kintu kandi birahari byinshi bishobora kuba biri mu bishobora guturumbura iriya ngoma mu gihe kitari cya kera. Ariko ku muturage w'u Rwanda uretse najyana iby'ubutore bababwiye, narebye uburyo abantu bavuga ngo barahagarara, ngo turahagarara tukagira saa yine. Why? Ubu koko mukoze umunsi umwe ibyo bibisi bikaza mukabyihorera bikabura ababigendamo, iyo message ubwayo ibihagije. Bakavuga bati birashoboka ko umunyarwanda ashobora kwerekana ko ababaye. Ntabwo uvuze ngo uyitere amabuye, ntabwo bivuze ngo uyitwike, ariko iyo bisi ukayitegereza uzi neza ko nayo ubwayo idakora akazi kayo, saa yine zagera n'ubundi ugataha utayigiyemo. Ubwo se koko icyatuma umunyarwanda avuga ati iyi bisi, atavuga ati iki bisi sinzongera kugikandagiramo, tugende rwiza umunsi umwe cyangwa iminsi ibiri mubishoboye, nibura icyo gihe umunyarwanda bavuga bati asigaye nawe inyungu ze ashobora gutekereza kuzirengera. Ibyo ariko bizaza ko byandi bavuga guti kera byagendaga gutya, nanjye narabibonye ejo ndavuga ni u Rwanda modi ni sitani yarukanagiyemo ku buryo biriya bintu nta kindi gihugu bishobora kubaho. Twatugiye muri lockdown, ariko niba batari muri lockdown mukabaha serivisi nka ziriya, ariko nta kintu bashobora kuvuga bati ibi bintu rwose ahubwo umukuru w'igihugu niwe ukwiye kubimenya, kandi batazi ko ari we biturukaho. Tabita uko nababwiye iyindi zabigarukaho ubutaha. Ndagira ngo nguhe ijambo usoza. Hari abanyandikira bambwira bati Nyamvumba yasabye imbabazi. Nyamvumba bavuga ariko ni wa wundi murumuna wa mukuru wa Nyamvumba wundi wari warahakanye ko nta cyaha yakoze, none uyu munsi bakaba ari havuga ati nijanditse muri ruswa. Nzabigarukaho nibyo, ariko bitari uyu munsi ko nabwo yabyo bitari ikiganiro cyari cyihariye, no kugira ngo twongere twibutse abadukurikiye ibyo twabivuze hushize. Reka rero ngo tubize ijambo Tabita. Murakoze Jean Paul. Nta byinshi mvuga, no gukomeza gukangurira abanyarwanda gushirika ubwoba, kugira ubumuntu. Nyaboneka nimutabarane, nimumenye, reka tumenye akababaro k'abandi. Cyuma Hassan arababaye, ababyeyi be barababaye, aba bavandimwe, uyu muzamu we n'uyu mushoferi we barababaye. Reka dutabarane, tumenye akababaro kundi. Nimushirike ubwoba babateyemo, ubwoba baduteyemo no hanze y'u Rwanda. Ubwoba bwaratumaze. Abanyarwanda dusigaye turangwa n'ubwoba. Nimwirwaneho. Uyu ni umwaka wo kwirwanaho. Mumenye ko nta wundi uzakurwanaho uretse wowe ubwawe. Imbaraga zacu twese hamwe nizo zizashobora gukuraho aka gatsiko k'abicanyi kagiye kutumaraho abantu. Hasigaye mugire ijoro ryiza aho bwije naho bukeye, mugire umunsi mwiza. Urakoze Jean Paul. Urakoze cyane nawe Tabita. Nongere nshimire abakunzi baraditema aho muri hose, abatwandikira, baduha ibitekerezo n'abatunenga, kandi mwese ni mwe mutuma ibiganiro byacu bikomeza ndetse tukanabivugurura. Ikiganiro cyari igihe n'iki tukadishoreje ahangaha, naho ubutaha by'umwihariko tuzongera mu kiganiro uyu munsi kizaba umusibo ejo. Mugire ibihe byiza.
yeah.